Bai kaza mukenya cyacu cy'uyu munsi nizere ko umeje neza aho muri hose, nizere ko ibintu birushaho kugenda neza, haba mu buzima bwanyu busanzwe ndetse no mu mibanire yanyu hamwe n'abakunzi banyu. Nzi neza ko ibintu byose birushaho kugenda neza. So rero ikintu twifuza nkatwe ni uko inama tuba twabahaye cyangwa se uburyo tuba twababwiye mwakoramo ibintu, tunzi neza ko byabagirira akamaro hagati y'abakunzi banyu cyangwa se no mu buzima bwanyu bugiye busanzwe bwa buri munsi. Iyo tuba dukeneye feedback, tuba dukeneye mutubwire uburyo ki byagenze muri comments, ngo twige se byagenze gukina gutya ya mukatubwira ibyo dushimisha cyane, ko nicyo kintu tuba twifuza kuba twamenye. Rero ku munsi w'icyano yacu bwa mbere, ndagushimiye cyane, nagushishikariza kugaruka kandi uzongere ugaruke, uzakomeza ugaruke. So rero kugira ngo tutazakugora, kanda subscribe, reba hano hasi ahantu handitse subscribe, kanda subscribe kugira ngo izindi video zose zizajya zikurikiraho cyangwa se ibindi biganiro byose tuzadushyiraho bijye bitabikugera, kuko uzabwanya umwe munyamuryango b'Amahombest TV kandi ni ikintu cyiza cyane kandi turagukunda. So rero iyi video uba wabonye wifuza kuyigeza ku nshuti yawe cyangwa se ku yandi ma groups, reba ahantu handitse share, urabona ahantu handitse share hasi, nabwo kugira ngo ubashe kuba wabibagezaho. Ni ikintu cyiza cyane ku zindi nshuti zacu rero zisanzwe, mwige dusanganywe, mwige dukunda cyane. Ndabasuhuje cyane kandi bahaye ikaze mu kintu cyacu cy'uyu munsi. So rero ndi neza ko mumeze neza ahantu hose muri, kandi tuba twabakunze cyane ku binywa dukoreye cyane, ku bibazo byanyu mwaba tubajije mu makomenti, kuri like zanyu ni support cyane ikomeye, kuri share zanyu ni ibintu dukunda cyane, kandi mujye mukomeza mubikore. Uyu munsi rero nje kusubiza ku kibazo cy'inshuti yacu, umuntu dukunda cyane, ndetse nzi ko n'abandi benshi aba yabarije, hari ukuntu umuntu abaza akaba yabarije n'abandi benshi cyane bitewe n'ukuntu ikibazo aba yabaje kiba kimeze, kandi ari mu buzima abantu benshi bibaza, ariko mu by'ukuri ugasanga niwe wagize ubutwari bwo kuba yabashije. Turamushimiye cyane kandi turagukunda. So rero uyu munsi ngiye gusubiza ikibazo cy'umuntu wabajije ngo ese birashoboka ko isugi ishobora kurangiza, ubwo ni mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, niba mu by'ukuri isugi ishobora kurangiza. So rero nkuko nababwiye, mu by'ukuri imibonano mpuzabitsina ni ikintu ugomba gukora mu by'ukuri abantu bose hagati yanyu, wowe n'uwo muri kugikorana mwishimanye, kandi mugaca mu bice bine nakubwiye. So rero ngo magambo make gusubiramo bya bice bine nakubwiye, igice cya mbere ni ukuba washaka imibonano mpuzabitsina, ukayishaka muri wowe ukumva ko yabikurimo, ubushyuhe muri wowe bukazamuka. Igice cya kabiri ni ukuba wakishimira imibonano mpuzabitsina, ukayishimira kandi ukumva ko muri wowe wumva wishimiye ku byishimo byawe. So igice cya gatatu rero ni ukurangiza, ari nacyo ndi bwibande uyu munsi, ni igice cyo kurangiza. Ukarangiza mu by'ukuri washatse imibonano mpuzabitsina, wayishimiyemo ndetse urananangije. Ikindi gice cya kane ni ugusubira mu buzima busanzwe. So ibyo bice byose uko ari bine, umuntu uwo ari wese ufite ubuzima bwiza kandi umuntu mwiza wakoze imibonano mpuzabitsina n'umuntu mwiza wamuryohereje, agomba guca mu ibyo bice byose uko ari bine, kugira ngo yumve ko umubiri we umeze neza, kandi ku buryo uvuga ngo njye nubwo ku byo uvuga ngo njye nakoze imibonano mpuzabitsina kandi yagenze neza, ntabwo uzavuga ngo yagenze neza mu gihe ibyo bice byose utabicamo, mu gihe utarangije gusubiza ko yuzuye neza gute, wowe ntabwo bishoboka. So ugomba kugira byose ukabicamo kugira ngo byose bishobore kugenda neza mu gihe wakoze imibonano mpuzabitsina neza. Rero buri mukobwa wese ukuntu aremwe agomba kuba yarangiza mu by'ukuri, mu gihe ari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina agomba kuba yarangiza, mu gihe akoreranye imibonano mpuzabitsina n'umuntu wamukoreye neza, n'umuntu wamwumvikanye, n'umuntu wamuteguye, kuko burya byose bisaba gutegurana byose. Umuntu yamuteguye, yamukoreye amakarese, ibintu byiza cyane. So ni ngombwa rero ko agomba kurangiza. Umukobwa wese rero ntabwo bivuze ngo ni isugi, ntabwo bivuze ngo si isugi, ntabwo bivuze ngo ni umumama cyangwa se umumama, yakoze imibonano mpuzabitsina neza ararangiza. Kandi mu by'ukuri akenshi murabizi ni ibintu bibaho cyane ko umugore akora imibonano mpuzabitsina ukumva ngo ntigeze arangiza. Ni kenshi nagiye mbabwiriza ku biganiro by'abagore bavuga ati ngiye sinigeze ndangiza, kandi abyaye abana bangahe, bitewe n'uko umugabo we amukora imibonano mpuzabitsina nabi cyangwa se nawe ubwe ntabwo azi uburyo yabyitwaramo mu mibonano mpuzabitsina. Rero ni byiza ko umuntu wese agomba gufata isi imibonano mpuzabitsina ndayikora ute, uyu mwanya ni mwanya ki, ukawuha agaciro ukavuga ati uyu mwanya ni umwanya wubahwa, ni umwanya ngomba guha ubwonko bwanjye bwose nkawutekerezaho, akaba ari ikintu kiri mu bwenge bwanjye, nta kindi kintu ntegerezaho, kandi tugategurana neza. Niba rero umuntu ujya gukora imibonano mpuzabitsina mufite umwanya uhagije uteguye neza, nta mpamvu yo kutarangiza uri umuntu w'umugore. Nk'uko nabibabwiye rero kurangiza, nanone nababwiye ko ari ikintu cy'ingenzi cyane.
nikintu kingenzi cyane kandi buri wese agomba kwitaho niba uri umugore nakugira inama ariko ni umugore wawe watakurangirije niba wakoresheje sisiteme yo kuba wakumva ko wamwiyumvamo ukumva muri we niwe umuntu ugutekereza kumva ibyumviro by'ubutekereza cyangwa se ugutekereza ku kintu cyiza cyane kugira ngo urangize ibikanga shakisha uburyo ki umubwira ati njye ntabwo ndarangiza wimva ntarangije reka mu byukuri ukomeze ukumurere nanjye ndangize niba yarangije nawe niba uri umugabo nibona ko arangije wumva ko ugikora ari cyo wenyine mwese muri gisenge gikorwa kandi mugomba kukishimanamo so rero ntute umugore wawe mu byishimo wamuzanyemo umuti wenyine ugiye kuba warangije kwishima no ahubwo nawe mufashe kujya mu kivanemo neza niba uri umugore rero bwira umugabo wawe gutarangije kuko ni ibintu by'ingenzi niba utarangiza biragusigira umunabi biragutera kutamukunda kandi wumve muri wowe umeze nabi cyane so rero ni ikintu mugomba kwitaho nk'abantu b'abagore kandi nk'uko nabikubwiye niba byanze mu by'ukuri ibyo byose wabikoze byanze genda ufate uwikoreshe n'urutoki rwawe so kugira ngo urangize ukikoresha n'urutoki rwawe wahita kwikinisha kugira mu by'ukuri ubanze kuba warangiza ibintu bigomba kugusohokamo bigusohoke mu byanze bikunze niba ikintu kigomba gusohoka mu mubiri wawe reka kigusohoke muri icyo kintu cyiza cyane kiri bufashe umubiri wawe rero kurangiza ku mukobwa ni ikintu kibaho ni ikintu kiba mu gihe umukobwa mu by'ukuri mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina yishimiye imibonano mpuzabitsina kandi akumva ko yageze ku ndunduro hahandi umuntu ari kubikora nawe yamugeze ku byishimo bye bya nyuma kandi akumva ko yishimye mu by'ukuri ni hahandi umukobwa rero azarangiza kandi umukobwa rero ukuntu baremwe abakobwa n'abantu baremwe kimwe so rero bashobora kuba baremwe mu buryo ushobora kumubona ko biratandukanye ariko mu by'ukuri igice cy'igitsina kiri ku mukobwa n'undi nawe abagifite so rero tuvuga urugero ahantu hatanisha ibyishimo bya mbere akobwa wenda nawe kubwira urugero ruri hafi nka rugongo so umukobwa wese arayigira kandi mu by'ukuri ni ibintu ni ahantu umugabo igisanga kimukora cyangwa se akinisha ubushake bwiwe bukiyongera so rero niba umukobwa w'isugi nawe ni umukobwa nawe afite aho hantu kandi mu by'ukuri niko nabibabwiye burya guca imyeyo ni igikorwa cyakorwa n'abanyarwanda kenshi nawe n'ubukigo gikorwa kandi cyiza cyane nanukubona bikubwiye gifasha umukobwa mu kuba yaryoherwa cyane imibonano mpuzabitsina kandi akarangiza bitagoye umuntu uri gukora imibonano mpuzabitsina kandi igikorwa cyo guca imyeyo muzi neza ko ahanini hari gikorwa n'amasugi niba abakobwa baba biteguye kuzavamo abagore beza abagore babereye abagabo babo so rero umukobwa ari wakoze icyo gikorwa birumvikana niba kugusubiza rero wowe nakubwira ko cyane rwose umukobwa wa ukoze imibonano mpuzabitsina ari isugi ararangiza umukobwa w'isugi ararangiza cyane rwose kuko nawe bya byishimo arabigira ntago bikuyeho ko nzi neza ko umukobwa w'isugi mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina abanza kubabara kuko ahantu mu gitsina cyiwe ntago bagutse ku buryo igitsina cy'umugabo kiri bucemo neza ntago bamenyereye ibyo bintu kuko urabona biba bimugoranye ubanza kugorana ku buryo ashobora gucika ibisebe biragorana cyane so rero arababara ariko mu by'ukuri ya mudu umusore abanje kumushyiramo niba kuko wamuteguye neza ya mudu wamushyizemo bwa buryohe nawe arabwumva kuko nawe afite umubiri nk'uw'abandi so rero ni ibintu usanga ari ibintu byiza cyane kuko umukobwa w'isugi nawe nakubwira ko arangiza kandi akarangiza neza kandi imibonano mpuzabitsina akayikora neza kandi nawe akayishimira bya bice nagiye nkubwira uko ari ibintu byose nawe bitambukamo ubushake bwe buriyongera umugire kumukariza buriyongera cyane kandi ahanini nanone usanga yego ashobora kutabikora neza nk'umuntu w'isanganywe kuko ntago aba abizi neza ariko mu by'ukuri nawe nakubwira ko ararangiza kandi arangiza neza ko nta hantu hanini atandukanye na wa mugore w'umukozi mu mibonano mpuzabitsina udetse ko we igitsina cy'umugabo cyinjira ku rwego aba yarimenyereye nyine akumva ntago ari ibintu bikanganye cyane wa wundi w'isugi nawe arababara arabanza akababara igihe ariko igihe kigera akabyishimira ahubwo we aba yumva ko ari n'ubwambere yumva ari ibintu ajya mu mubiri we ataza kumva ni ibintu yishimiye cyane mu by'ukuri so rero nizere ko ngusubije ikindi kintu nanone wambajije ese warambajije ese ni ngombwa ko ubusugi umukobwa arangiza mu gihe ubusugi bwe bwatakaye nakubwira ko ahangaha mu by'ukuri biterwa n'uburyo aba yakoresheje mu kugira ngo arangize nk'uko tubizi twese hari ukuntu umukobwa ashobora kurangiza mu gihe igitsina kitamwinjiyemo niba igitsina cyamwinjiyemo tuvuge urugero bakoze imibonano mpuzabitsina imboro y'umugabo yamwinjiyemo aho ngaho birumvikana neza ko ari burangize ubusugi yabutaye kuko byarangiye igitsina cy'umugabo cyamwinjiyemo aho yataye ubusugi
nubundi byo rero yakoresha kugira ngo arangize nka kwa kundi kwikinisha kwikinisha akoresheje urutoki rwiwe nabyo ashobora kurangiza kandi akishima akagera ku byishimo byiwe aho ngaho rero byumva neza kandi turumvikana neza ko ntago yaba yataye ntago yatubusugi utugi nawo twa nawo urutoki rw'umuntu ntago twatuma atubusugi so rero urumva ko niba akoresheje urutoki ntago ubusugi bwo bwatakaye kandi nanone ahanini tutirangaje ko hari abagabo bakoresha urutoki tuvuga urugero hari ukuntu ujya kuryamana n'umukobwa w'isugi bibaho cyane akubwira ati njyewe sintawe utakaza ubusugi bwanjye kandi kuko uri umugabo cyangwa se boyfriend wiwe ushaka kurangiza kuko ati reka dukoreshe uburyo utari guta ubusugi bwawe ariko nanjye nkarangiza mugakoresha ubwo buryo rero kandi nawe ararangiza rero ubwo buryo rero ntago buri butume ati ubusugi bwiwe ariko bidakuyeho ko niba koko winjiye mu gitsina cyawe mu gitsina cy'umukobwa aho ngaho byanze bikunze arata ubusugi kandi ararangiza neza so nizere ko rero aribyo ngibyo wambajije kandi ukaba wabonye igisubizo wumvise igisubizo umukobwa w'isugi ararangiza neza cyane rwose kandi nanone bitewe n'uburyo yakoze imibonano mpuzabitsina yiwe cyangwa se n'uburyo ashaka nko kurangiza nibyo bituma by'ukuri bimuha guta ubusugi so nk'uko nabikusobanuriye nabisobanuye n'abandi bose nizere ko wageze ku cyifuzo cyawe nizere ko hari ikintu cyose wifuzaga kumenya wakimenye niba hari ikindi kibazo kandi comment hasi urabyemerewe cyane kuba kandika comment hasi kugira ngo n'ubundi nzagaruke ndi kugusobanurira ikintu utasobanukiwe cyangwa se ikindi cyifuzo cyangwa ikindi ufite ushaka gusobanukirwa so bye bye ndabakunda cyane naho utaha.